kubera iki uvuga umuntu afite ibigambo ushatse kuvuga iki nyine uyu nguyu we wowe uracyari muto reka njye nkusobanure uracyari umutoto umutoto cyane nka kabiri ku ijana ariko ubupeti busigaye bwikuza bw'ino minsi wowe uri nk'agashishi kuri njyewe agashishi noneho njye niba n'agashishi wari nk'inda kuri njyewe inda n'imbuyezi kuri njyewe inda ariko indi mwijya mu myenda mwese ndabashimira ibyo nabonye ku muhanda byatumye mpinduka ngo niwe none ngo ubuzima butyaye urimo humura imana irabuze ntiwiheba nasengurutse amahanga yose ubuzima bwanjye buratangaje hose nyamaseke yose iranze ariko nsine namenywa na kigali nawe nshaka kuyitarura ngo ibe iyanjye ibihe byiza nshuti bakunzi b'urugendo TV ndetse n'impanuro TV aho muherereye hose ndabizi ko mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye abantu badukurikiye bari mu Rwanda hari n'abandi badukurikiye bari hanze y'u Rwanda mwese inshuti z'urugendo TV ndetse n'impanuro TV turabasuhuje ni Sam Gakire afatanyije na Pasi ndetse n'abandi bantu bari ku buhanga bose ku buhanga bw'amashusho ababiri inyuma bose turabasuhuje kandi ndagira ngo nakire umuntu bita Fabrice. Fabo G, mutoto wa Nyamasheke. Yo. Nge wacu ni Nyamasheke ndakeka mwese uko muri hano iwanyu nino. Ariko ni nge waturutse kure muri mwese wacu ni Nyamasheke. Iyo ngo ni mbari serie. Gasikire. Uyu wa nini ni gawa nice. Yeye. Uyu. Wana ese ngira ngo. Uyu ngo nawe kuri gitari numvishije. Uyu nguyu Jimmy Maurice niryo zina rye nawe nga kanamwemeye kuri gitari uyu nguyu nawe twari twagana ariko tugiye kuganira uyu nguyu bamwita Serie mbo njyewe n'umushengwa Serie ariko reka mbibarize mwese ubundi mugiye kwivuga njyewe ntabwo ari ngombwa mu mbivuga bakwita ngo iki Production Serge Jimmy Maurice. Wowe. Sako mara mikoro. Ega Joachim Kisan. Ikivugo cyawe ni iki? Sha nacyo rwose. Ni cyane. Ikivugo ni Jimmy Maurice. Nacyo ndi buki wakubitiye mu ikivugo cyanye ni gasikire. Ye kivugo cyanye ni Jimmy gatete gatuje mu sosoga cy'umweru. Kabuze imana kabona paro kabuze paro kabona imwana. Ugira ngo amash. Yes, nuko bimeze rero nabo ngo batugiye kubana ngire mu gihe kugukurikira cyane by'umwihariko hari abana muri kubona abana mu gihugu umuntu utabazi kire ku muntu udakurikirana nicyo nta kintu navuga ahangaha by'umwihariko mbaye ikaze urugendo TV mwakoze subscribe no bwa mbere ama televiziyo afatanye mu nukuri ibintu bimeze bite murabibona gutaba bitanga comment mbone niba ari ibintu byiza tuzabikomeza cyangwa se mvuga ati mwongere ibintu bintu kugira ngo bigende neza gahunda ziraza kugenda zikomeza turi kumwe na Serie. Seriously. Nicyo nababo ikirezi tibura mu nyine nawe n'umuntu nawe n'umuntu umuntu hano wemeye kuruta abandi ndavuga ati wowe urabarusha njewe ni gasikire nemera sinahindura urumufana gasikire ndo umufana isiga marangi hoya ntabwo ndi ku rwego rwo kwisiga amarangi umwemerera iki yenda atandukaniyeho n'abandi vuga ati ako Fabrice we neza turebe arenda kugukubita nimba yego ko mwamenye ntabwo nari marandeyo nyine gasikiri araganira nyine ni byinshi cyane tu nguke amamagaye reka ndekeraho ngaho ati ni byinshi cyane nibyo koko nyine
twakiriye aba bana ni kwa kundi nyine tujya duhuza impano murabibona buri muntu wese anafite umwihariko ku mpano ye nuko harimo babiri bavuga ko bakoze umunwa cyane ariko kugira ngo ibintu byinjire bimeze neza reka umuntu ufite gitari atwinjize muri mundu ku kantu kameze neza Gasiki ubibonye ute yumiwe sha mbonye atwika kabisa azgona nanga ngiyungi ucuranga gitari agagiye kuzabonera kabyinshi agenda ngo mumuka kawacurangira abantu akamukubita urufito mumaki mumakwe amakwe namaki ni nk'ubukwe niko navuga ubukwe warari ubukwe nibujya buva amakwe icyo ni ikinyarwa icyo kintu kimenye ntuzongera kuvuga amakwe Jenny, what did I want? Can you get it? I don't know. Eh, where dark you look with Jumbo Sanger, Kajatur and Yakorad. Korad. I reckon anybody who wanted him, Black Cabo Commons and your mother go to Rangi. I'm a carrying Commodge Sanger in a Kaira. Come, you know what you're saying. What do you say? What do you say? What do you say? Fabrice is a dreadful breathing. Hari cyo bande nzonongera cyo mbarenze. Murabanga bari hano nana umwe akora kumivuga kuri ngewe. Ujye mu bimenye. Murabanga. Aba Jeanette Kagame yateru. Na aba Jeanette Kagame ateru. Murabanga. Naye bari barebana amaso ku yandi. Murabanga. Nani uteganya kuzamubona. Murabanga. Hari hano anakandagiye badateganya no kuzakandagira. Nahe. Nahe. Nk'umunabire. Nk'umunabire da. Nahe nabaye kuvuga muri presidansi. Kumbi ni munabire. Hari n'ahandi hantu. Hari n'umuntu twavuganye mwaga mudateganya no kuzavugana. Uwo ni nde? Ni nde? His Excellency Jeanette Kagame. Ubwo se ni His Excellency. Hari n'icyo mfite ndateganya no kuzabona niki hari n'uza Jeanette Kagame yamaye nyine ni igikapu ariko icyo nyine hari ibintu byinshi bizamo bifite agaciro tu apo nange cyo barakimaye cyanditseho ngo iki cyanditseho amagambo yari yacyanditseho yarasubana I'm going to go to the house. Nago yarameze nkandi makaye nyine nuko andi makaye nyine yarabameze nabo ari cyo cyari kimeze rose fabri uri kumwe no ubugabishaje n'umuzungu nabidana ngarubuga ntari nige tujya tuvugana n'abazungu akama ku mafaranga hanyina ari ahantu nyine buri kimwe ruharye majya tukavugana n'abazungu akama ku mafaranga none none biramusaba uri ngo yose sinzi mwese mukanya yakuremeye eje mwe muri saburana eh Ahuko na manager we yari yambwiye ati nze kuza kuvuga kunuza ngo hari n'agakajyane gure ngo ndaza kugenda kame ngako gakado nako ndakiteguye kujya kubereka ababyeyi iwacu ko nahuye n'umuhanzi manager wa kamera za gakado ngo rero ndabashimye muri sa nawe nawe ndese nawe nyine ngo harya ngo ni ngwiki izina ryawe eh nawe wowe hono na
amagambo ejo ambwiye ejo nanone ngo umutwe uracyari kundi ejo ambwiye amagambo sha ndumirwa ako si wundi kamwe wazi ikibazo kuko tuzahora tukuremera we nta kintu waduha nange ndabaremera igiki naka ntabwo uzi ko hari akabanga dufitanye nange aka ni akabanga kanya aka ni akabanga kanya musaba amafaranga mu cyongereza rero dore bagize amenyo kumwe na seri musaba amafaranga mu cyongereza nakusaba amafaranga mu cyongereza May you give me some money, please? May you give me some money, please? Yes or no? No. Yes. You go grab yourself. You go find a kayak queen. Then I am in your cousin. Then the moment. Then we come. Wait, you want to watch this? This is the moment. I want to go and I need to see Nineba nungabana abana ukoze nyibyo bakora nawe wabubaye nkabo n'umuntu wa munini nyine wabikuba babikorishwa nubwa itondere kandangize umunwa umunwa ntago ari cyo gikorwa n'ubwo ngabana bafite iminwa kuko nawe urawufite kandi ufite hano natwe dufite hano umuntu bavuga suyu si wo nguwe ufite n'amagambo uvuga nose amagambo uri kuvuga ikintu mutari kuvuga amagambo Mina tujya nase kuvuga amagambo menshi kukurusha. Aha, ndikumvira kuvuga. Ariko tujye guhangana ni wandusha no kubona umuntu yiturisha. Aha, ngaho tugende nge mara ndi ready. Mu Rwanda menye nani umuntu angira akakuvuga amajwi. Nawe nge nahangana na kana nco ndusha imyaka ingahe ngewe. Aha, nimba yindusha amahirwe masa. Kandi komere. Ndoje sinangana na gatatu nawe ndusha imyaka ingahe yose. Naba nisuzugusha. Ngaho banza sino kuvuga ubikingo simbisha kawe turuze wibereho nimba yindusha amahirwe masa kandi ngushishikaje no kuzagira ndese ni pere sare kandi nyinshi kandi zitandukanye amahirwe masa kundusha imyaka urakoze yabavuze umusaza ubundi wawumvike uzajya kuri utu buzajya kumva umusaza uwo ari we shaka umusaza ari umusaza akakupiteho ariko simvuga cya gisoso ndavuga wa musozi dutangira mituweli amatara ku mihanda akoreza abanyarwanda akoreza inka mituweli akazigera kuri bose abakecuru n'abasaza ubundi buri musaza ndavuga wa musaza simvuga cya gisoso ndavuga wa musaza dutangira mituweli amatara ku mihanda akoreza abanyarwanda akoreza inka mituweli akazigera kuri bose abakecuru n'abasaza ubundi buri musaza raporo kaga ratwika umwana w'inyamasheke urabona muvandimwe serije cyaye umunsi serije none dore ko yinjenje akaramase ngayo gishengana nacecetse nsubije zangira wiyemere muyuriya n'umwana w'inyamasheke wari ibisheke ubwo umuntu aba afite umuntu wenda afite icyo avuga wenda agiye ntacyo mfite ariko si icyo kivuga kandi ushobora nawe rero wivuga ngo abantu bafite umunwa kuko nawe ufite uwundi iyo mvuze umunwa mba nshatse kuvuga ibigambo byawe rwose ntubigira ngo nimba nawe ugera agenda ufata sipaguru ushyira ku munwa ndavuga ko nta bigambo ufite kuko n'ubundi uri kuvuga amagambo sawa nyine kubera iki uvuga ngo umuntu afite ibigambo ushatse kuvuga iki nyine uyu nguyu we wowe uracyari muto reka njye nkusobanure uracyari umutoto cyane nka kabiri ku ijana ariko ubupeti busigaye bwikuza bw'ino minsi wowe uri nk'agashishi kuri njyewe agashishi none mbuge umva none njye niba ndagashishi wowe uri nk'inda kuri njyewe inda n'imbuyezi kuri njyewe inda ariko indi mwijya mu myenda kuri njyewe ntabwo n'urushishi uraruje ati ngiye gushaka irarira tujya Fabrice twagiye twagarutse noneho sasabe tujya ngaruka muri nosti tujya kujya mu bikorwa n'ibindi bari byo byivugira turaza guhera ku ruhe ruhande reka duhera no kwa gasikiri dore jimi murisa mwavuze imishe ariko icuragira gitari nabanza bakaza kigatoya kamase kubona ngahe maze hasigaye noneho dutangira itegure sizoni tu maze bakaribye cyangwa ino mwana wanjye guhaye umurage bacuragira abo bana bagira inama mu ndirimbo ndumva bari batangiye kuyoba
Nurugendo TV ni impanuro TV turi twahuje ibihangange twahuje ibihangange niko biba bigomba kugenda aba bana bose ntagara ubwa mbere mu babonye hirya gasikiri muramuzi muri comedy Jimmy Maurice muramuzi Fabrice cyabamare kuvinya amasheke muramuzi Serge ndetse nawe bakunda kwitanga mu Rusiya nawe muramuzi bose bafite impano reka twagiye kumve Jimmy Maurice ushaka ko mpfa kandi watabishaka ibyo mbyumva kuri Fabrice ni natubwire nyine ari buze kukubwira ndashaka ko duhera hano buri muntu wese ambwira indirimbo umucurangiye ikintu akuyemo hano uze no gusubiza ikibazo cya bakubajije eh buri wese arambira ikintu yumvishe muri ino ndirimbo ubutumwa imusigiye Genye bije ko kwifuza tari byiza nzajya nyugo n'utwo mfite nkuko cyagiye nababwiye ndi kumwe n'uyu nguyu ko inzu ye no kurusiya majirwe nuko Imana yamaye nijya ngiye warukunze nijya ngiye nkuye amakabisa kabisa kabisa twagiye kwandi kwa Fabrice ukuye mwiki Niki nkuye mu no gukunda n'inshuti yawe kandi mupfa nyine koko byavuze ntago ari ntago ari kwesha nimupfa kantu ka buhoro naho cyango Gudupfuye nguri cyango dupfiriye umunwa nkuko ngo tujye gutonganira umunwa ngo niwe dupfuye nasho nyine tujye gupfa umunwa mfite umwe na ufite undi nyine tujye gupfa kubera iki n'icyo kuyemo seruje kuyemo iki eh ni byinshi indirimbo nyine irubaka rigi yumvuka emotions kazamuka ariko nyine ni byinshi cyo no kukubwira ngo kubwira ibitekeranye bitewe n'ijambo rimwe numvije cya andi yose nkatanga umva rimwe ryonyine rimwe gusa mu byukuye muri kubatsa bari menshi nyine ako nago nahita mbona iryo sinzire cyane ah wena uko bindirimbo gasinzira bibaho
Akarika nago nasinzira ariko nyine. Nanjye agiye muri studio ngo njye gusara. Nanjye agiye muri studio ngo njye gusara indirimbo ikaranyanya isinzira bikaba birapfuye. Nanjye gusara indirimbo ya corona. Ndo ngeze muri studio nanishye n'amafaranga yewe. Ngeze muri studio yakiri ku muziki mbanatwaye. Akaza yamvuga ibihebe kako n'umuntu afura ngo. Kuri mikoro. Yabara kuri studio yae. Nirikaza studio yari abanyamakuru uzabaze nanuza narak naho yo studio arayiz ni nayo zo kuri mikoro nanu nanu dikaza nanu dikaza gatanga ngo gatambira ngo narangije ngo nyumvira ngakavuga akavuga nageza ma dikaza gaseka kino kagajya ngo nibintu bibaye muri mashini kan ngo naje kusende mana mafrong nena ni ke Nene simumbe cyo. Ndiba bigusubije se. Bara binchubije nene. Ndiri ko sura yibuka ubu ngubu. Ni nayo, ni nandi gutaganya ningaruke Kigali kubona. Ariko ni ndirimbo yibunani ngiye gusohora. Ya corona ni yavuga gute? Ya, ya, ya bainta faboji. Faboji. Ye. Faboji. Ya we isi yo se yaje kuhereza abanyarwanda baraheje none abanyarwanda abanyamerika barayamanitse. Gungu butka gabanya gona tugeze kuhereza gisi yose corona yahangabikishije abantu benshi abanyamahanga baramanitse ubu nitwa gabanya gona dusigaye kuyamanika manika no kurugambiye watsungura yamanika bakagukura mu rugamba bakagusimbuza yo nuko hangaha rero turi ibi byose bizashira asigara rukunda gusa n'ubuzima budasanzwe budasanzwe Ayangu rukingarwa corona rwabonetse ngabanya America ni bamaze kwegoreka ko afite ku mafaranga. Kabwe sabaye ngo ni tuyafite. Niki kimutwirataniro? Si dufite buzima. Niki mufite tudafite? Harya ngo ni zandaye zigena mu kirere. Rero, nurupfu. Yaje mbabwira njye bana sanguru cy'amahanga hose. Ngizandaje mubona mwiratana ngo mu kirere. Niki abanyarwanda muturusha. Muzaje mumenya ko nubwo muzigenda marupfu. Urupfu. Kibona sengurutse amahanga abanyarwanda baranze abanyamerika baranze hari n'abanyamerika bajya baza ku karere ngo baje gushaka icyamamare nga hahiye koko atangiye kwifata amapfubyo ibyo nabonye ku isi ubungubu njyewe birantangaje birantangaje maze imyaka 11 kuri iyi si ariko njyewe ubuzima bwanjye buracyakomeje mama yambyaye amezi 9 Ani mutagenda yigenye shere ko kumuntu wahingira muvuge nago yabeshye. Ako baravuga ko atanye kuvuga ukiri munda nibyo koko. Abantu beshi barambira ngo nyikuye kubyo uvuga. Yego. Naho umwana bavuka vuga, bavuga ngo muvavuga muvavuga muvugoke. Nimwumva muhaze murekeraho. Abandi bati ntibazi imyaka yawe. Bamwe baravuga ati wowe uracyarupa ati ufite imyaka 5. Abana ati wowe uri umusaza. Nabanye ibyo dakate yavuze aribyo. Nakati yaravuga ngo Fabrice afite imyaka 20. Kwisi yose habara no mvuga ngo oya. Ese ngo nokubera iki bavuze ngo oya. Nge abantu bashi barambira ngo nduri tete ndatota. Ariko nge wiyengeje mu byego mama gara mu byeyi ni meje ndazize. Kangahe. 0 7 8. Mhm. 7 9. Mhm. 2 2. 3 9. Yona mama. Nina njewe umagamato umubye amazina yes ne ina nuko ngo kanyina kagati tatu bigenza nata ni mamukira nge numvije ngo gasikira ngo turi kimwe ngo nabana asagira gasikifata hane bana kose byose bizashira shyangi numaga mufite waska sinze jama mama ari shasha kwibera nge ngata ni mamukira ono yaharya ngo nuyu murungo murundi ni bari murungo Umurusi. Umurusi. Burusi yawe, Burusi yawe, ngo ntuhageze mu Rwanda Burusi yawe. Ye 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 ye. Ase, ngo gasekire mufite ikintu mu buriyo. Gaseki nibyo koko yenda. Shaho ngo namweme yavuze ingingo. Ubundi se ni washaka bazagenda ikintu bazaturusha. Aho bazaje bosingesha. Ibyo se birandeba. Kandi kira amafaranga akarere kari kuzana nabayobozi b'inzego zo hejuru fako ni bero
Simfite mu byawe mwese sanyita yose uje simune bya papa here fa kwa mfite mu byaye mwa papa kanina wanzu kanina nungira uyu ngo we ejo ndi yaje gusura nyine mukuru ngo yahuye na papa nyine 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 mbo nyine yaje gusura mu isaha mukuru wa papa nako ise umukuru wanjye ubwo niki cyawe ariko wagira ngo n'uyu musore n'izina ry'Imana mbese mbona basa naye n'uki mbona uyu siwara reba n'izina ry'Imana uje kuri YouTube ureba uyu ngo uyufotera uyu ngo ifoto ureba ko atameze kimwe niwe uvuze nibyo eh uzi kucyandika cyangwa ushaka ubuzi ushaka ubuzi kukivuga kucyandika nka kabiri ku ijana zero ku ijana n'iyo cyakora twebwe ikinyarwanda kuvuga ikinyarwanda mu kigo cyacu ntabwo byabyemewe hari uvuga ikinyarwanda bagatakwirukana ukajya kuzana umubyeyi wari wambwiye waje inaha urambwira ngo ushaka kuzahura na wa mwana ucuranga gitari ayikoreye araza kubigukorera wenda turi kugana ku musozo Jimmy Fabrice wamubonaga kuri telefone nawe uragira ikintu uri buze kumubaza buri muntu wese hano ufite hundi amatsiko amubaze gasike tore kuri gasike twumve nde muntu ufite amatsiko muri bano bantu bose ushaka kugira ikintu ubaza bitewe nuko amubaza ibintu ubikora ute cyangwa ubize ute ngaya kabisa ufite amatsiko kuntu ndi kubona ari gucuranga agafata utanayire aba yarabyize se n'ukuntu indirimbo iba ari ndende gasike reka nkwibarize areka tuje kumubaza uko abizi ni nako papa we abizi ubura wasanga ari uko isa bimwigije wasanga isa buriya yarabaye umuhanzi kera mu minsi ya kera nyine twebwe tutari twavuga yigishiriza ku giti niyo mpamvu abimenya neza agafata igiti akagishyiraho umwana dududu yawe ndabashisha niyo mpamvu imana basubize ibintu bikora ute wabivukuye ye papa yarabinyigishije kubera avuga n'izina rye n'ukuntu isa amaboko ye ubona ari nk'aye ngo yewe yewe nemeye mbese urerewe Jimmy nindi ufite ikibazo wowe ni kuri iso ikibazo mfiteho ni Serge ukuntu ubwo ngubwo yavuye hanze y'u Rwanda ubwo akaba ari hano ubwo yaje ryari ubwo ikinyarwanda kandi ukubona ari umuntu navukiye mu Rwanda niyo mpamvu wowe nawe basubiza ibyo bintu bya gitari ubwo ururimi rwanze rwo ntabwo rusa naga ari neza cyane hanze dusubize ibyacu rero nicyo warumvaje ni gute turanga gitari ewana ugakubitira ku buryo wamenye ko ufata nkafatanga gutyo Iyo maje kumenya gufata amanota dore mi fa sol si do tu sol so va mi do. Katwumve do. Iba hehe. Ikore buhoro babyumve dura banga. Iyi ni do. Iyi ni re. Iyi ni ra mineri, iyi ni ra isanzwe. Iyo ni so. Iyi ni fa. Iyi ni mi. Kabikire mu nyereka mwibareze ubundi kibazo gitari ni Imana wavukanye cyangwa ni Imana iba mu muryango wanyu nyine ni Imana iba mu muryango wanyu nk'uko papa yavuze ko ubwo nta mwana wanyu utayeze nta mwana wo mu rugo utayeze usibye akari ubushobozi bukeya buba buhari ariko nabo barabisa nyereka mwibwirira natwe pe mu rugo ubushobozi ni nasi nawe akamubaza ikibazo wanumva ufite amagambo menshi ubwo mu bya ntihari purize ubwo ni bo bagucometse nta purize nayo ariko bose
ko mbona ufite amaboko menshi cyane amaboko kuri izo gitari kandi mbanzi ko utu tugozi dukomeye wowe ukaba uri gukora nka ari utuntu twa fete fete kuri wowe wajya ngo ni nk'akagozi kamwe kakagozi kamwe iyi k'umufuka ari kugira ngo kandi ariko kandi do turaremera utu twuma ahubwo wajya ngo baba gucometse mbere yuko uzana baranza papa agafata kaza situwaya agafata agakuba intoki kugira ngo zikomere neza zikomere kuko ziko nta kintu kintu kiyo ku bintu bikomeye se bya situwaya ariko njye ntago ari kukubwira nabi abari kwisekera ntabwo naba ari ibya nyabyo ese nyine ariko nose nkubwiye ko umubyeyi wawe yajya gufata situra ngo ajye kuyikuhagirisha ibintu birashoboka I'm going to go to the house. Aje na ushesheza mu cyasuko kwa kazungu. Kazungu. Ni cyasuko z'abantu bo mu cyasuko. Cyasuko mwese Kigali City. Before to watch. Kigali City. Kigali City. Before to watch. Ya. Ambaze ikibazo gasiki kiri. Niwe njye niwe nabonaga kuri TV yacezaga kandi imyenda iziritse. Ni wowe. Oh, yeah, now I can't do it. I'm going to go to the house. Ubuzima bwanjye buratangaje hose nyamaseke yose iranze ariko nsine namenywa na kigali ariko na kigali nawe nshaka kuyitarura ngo ibiyanjye nikanize ariko nagakwiye kuri tesi buranje inkweto wambaye bayita ngo iki jordan basikinana muri basketball urasanga turi muri basket zambarwa n'abandi n'ibyamama Madame Marine, the name of Tamil. I'm going to go to the house. Inkweto uyu nguyu n'imana yanyohereje nkikiri mu rugo nyine n'imana yanyohereje nkikiri mu rugo izi nkweto ninde waziguhaye Sam Gakire niko navuga uyu nguyu turi kuganira hano ku Rwanda TV abakunzi b'urugendo TV mugumye gukara subscribe kuri Rwanda TV kandi wibuka ko hari n'ahandi hantu henshi hatandukanye Back TV hari naho Back TV ari naho naho nyina kandi ni henshi cyane n'Imanura TV hari Back TV n'Imanura TV n'urugendo TV Nicholas TV, Ari Hari, Ichama Mare, Jimmy Murisa, Jimmy Murisa, Nagushimi,
cyane kuri YouTube nzajya nkwereza views. Foko namenye cyane yawe ni views nzajya njya kuri YouTube. Cyane yawe hari bayita? Kwanza umugabo Jimmy Murisi. Kanda subscribe. Ngo rero nzajya njya kuri YouTube nkwere views nabwo ibereho. Nakundi nyine. Foko hari kuraza no kunze ya kanomera kawe tuzajya tuvugana. Nimero za manager wawe ugari we mama wawe. Manager ni mama wawe. MTN cyangwa Tigo. MTN 0783782. Tigo 0782782. Kugwice cyacu tkanze kari kari. Sora kumwe mvuga magambo. Nina umushye mwikintu. Ejo se wamwe mvuga magambo y'ibere. Nina umushye. Mu mpari 0782 gusa. Gusa. Madendro anto hadere. Seje wowe yawe ni yihe? 0783 5 5 9 9. Aha, kugira ngo rero ibintu bize kugenda neza turi kugenda dusoza hari kintu kimwe Fabrice yari yansabye kuri Jimmy Murise. Ayifite hejuru. Sibyo ushaka? Tabuka neza ta Teresa. Ugiye kuducurangira Teresa, sibyo fresh? Okay. Teresa mwana nkunda shenjewe Teresa mwana nkunda utuyikiba mu kibaya kwa Fabrice uri kubanza kwiregera fresh n'urugendo TV n'impanuro TV tukaba turi muri cyaje gikorwa cyo guhuza abana b'ibihangange ibi bintu tubikomeze cyangwa tubireke tubivemo Faboji. Shira hano murebe neza dore ni we mugufi. Zakaye. Ngo ni zakaye. Kure uko na hendo rino kinako kugize ukacura. Ale po odejdzie na
Komeje ni gitari ni impano mu buryo butandukanye hari uhazemo kariyeri na bonane kariyeri na bonane nazuze monde kariyeri bonane na gakuru abana bagarariye abandi ibintu bijyanye n'imyidagaduro ndabeshya se ubundi umuntu uri kubura kariyeri na gasoje nzagaruke ni kigari hiyo kandi uraho ngaho bivuge neza bose hita basuza abana bose buri gukona burahagaze yo ndabashuje mwese Kagiri nenda gushuje gasoje kwa kwa kiganiro cyagatangaza nubwo amagambo amwe ndacyayibuka sha Yakurwaje umutwe nayo se Eh Waje ngo gasoje Nagasikira yango aravuka Baza ngo muhuriye Ariko wowe na gasoje Kuri no yero jambe bari ubanumirije Nuko amafaranga mfite ari make ya Nari kuzakora igitaramo tukagiteranira mu twose Twese abana bose kuzuko arabo mu Rwanda tukagihuriramo ariko mva bazaga icyo gitekerezo se hageze umuntu mu badukurikiye ugitera inkunga sabo mu bantu badukurikiye ati abantu badukurikiye rero mwanere inkunga namwe ba manager bari hano mu kanere manager bateraniye hano namwe nyine mukadufasha manager wa sergeant manager wawe manager uyu manager none yabaze manager wange ntari kunkoresha televiziyo ubwo se wanaza ubwo wanaza azaje anaza mwaza nawe nyine azamfasha Na hano Emmanuel TV no Umurazi TV ikirazi TV Bo nuyo nguyo ngo iya yashina namanya nuyo nguyo nzaba umugabo harya na nzaba umugabo je mu muri se harya wa na Samu Cinema Asaf na gana Samu Asaf Asaf Cinema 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 Reka dusoze reka dusoze reka cimira umuntu wese ari by'ikiganiro mu tubwire nimba ibi bintu ari byo nyine tubikomeze duhuza impano gutya abana bana kwari twahuje ntago bava mu bice byo hafi ya byose by'igihugu niko navuga kuko nimba dufitemo iburasirazuba iburengerazuba mu majyepfo haraburamo amajyaruguru bana mu majyaruguru za abantu mwatuzanira ati majyaruguru majyaruguru ba dufitemo no mu diaspora diaspora urumva ko ibice byose tubifitemo hano umujyi wa Kigali na diaspora muri rusange dufite uburengerazuba harabura amajyaruguru dufite uburasirazuba dufite amajyepfo yes dusubiramo saburimbo yes reka dusoze kugira ngo bize kugenda neza muri mwe haragira umuntu dusengera shani gasekere nabonye kina basta yemuranzi ngiye nasenze kenshi muzare mikora dusengere I'm going to go to the house. Utangira akagabo we. Bo. Kuko nyine abanze Kinyarwanda, kuko ari ururimi rwacu, ajya ajya urwongereza. We neza tusenga Imana, namwe murango tusenga Imana.
Hanati turagushimye turagwimbaje tukoyatsa kakagabo katuri imbere turagutiza urwebugazkyazi ruzumunwa umunwako gazkyazi rize gama franga yo kwinjiza kazona ko gakuri gitaramo neza mwiritse abantu bose bafashe na nyamakuru na manager bafashe neza misaji nize nza rya sita ame mu gifaransa twagiye Ingi sengi sengi, bengi se se depa, sempre pare asa kena rupa ebere. Nuko nyine nta commentary ushobora gushyiraho nuko isengesho bari isengesho nta sengesho ry'umunyagara riba isengesho ryose bari isengesho murabyumvishe rero wari urugendo TV n'impanuro TV twari twatumiye abana Imana ihu umugisha buri muntu wese uri by'ikiganiro kandi aba bana Imana ikomeze kubashyikira mu mpano zabo. Tubabwire ngo Imana ibahe umugisha mwese ku mpano kuva muri Asaf kuza muri Bank TV. Ugena TV turi kumwe tuzakomeza kujyana ibintu byose turi kumwe amahoro y'Imana nabane namwe na nobu niteka ryose. Ah!